Nkuko mubizi akarere nkomokamo ni Musanze, ariko imibereho yanjye ikomeje kumbera inshoberamahanga. Si ikibazo n'umuryango wanjye cyangwa ikibazo ni njyewe, ariko nanjye nitekerejeho mbona ndi mu mafuti. Mukurikire iki gice. Nondo tubishyire hanze byose none unashaka kwamagana nabyo niko ndayika inama joro ngaye naraye inyuma y'ikabutura inyuma y'ikabutura najya no gukora ngiye gufungura igipeso ukakubita ukajugunya akaboko ukakubita nkuko umwecomo none uratangiye ngo ubonye amafaranga araje utangiye ko ngo biki nibiki utwita yitwa nde ngaho mbwira yitwa nta soni. Okay, iyi ndambi bimenye ko yihakanye. Ese kwikiriza cyangwa guhakana ni ibintu bikunaniye. Wawe kwajya ugenda garuka cyangwa ukamuntu kuko nta kibazo sibyo. Ndagiye kandi ntugire ngo ngiye kure, n'ejo nzagaruka ndahari ndi hafi rwose ntugire ngo tumvikane. Se papa ibyo numvishe nibyo. Se umunsi urimo guseka iki? Cyakoze nibyo numvishe ari ibyo. Ibibazo. Umva rero ahubwo numva mubwira sibyo kandi mbabarira byumvikane. Papa ntubu ugiye kunguza amafaranga. Uko amafaranga yanjye namaze no kuyapangira umushinga. Nyine ibyo ngibyo ndabyose ibyo wayakwihireye. Sawa nyine. Nyine umva nyine mubwira. Mbabarira sibyo. Mama yereke ntandi yuko uyu mugore yashaka. Ntanamenye ko icyo kibazo cyane. Uko yayitambuka n'umuntu. Sibyo ngo tubanze tubyumvikane. Ako papa turumvikane. Ntabwo kumvikana. We. Nk'ubwo mucuruza avoka namo. Mama. Ubwo mbabaje nkajya gute kuko byaje. Yani njyama nzindutse. Ni gute naguze umuruha abandi bawubonera ubuntu koko. Muretse ariko. Nacho byose ninjye wabyiteye. Nyabyiteye kabinkoro. Rwagwa nzoga nziza imara inyota uyikura mu icupa ngo ukagenda wicaye. Rwagwa nzoga nziza imara inyota uyikura mu icupa ukagenda wicaye. Wayinywa n'umururumba ukagendesha kabunosha wego. Nyacu uko byagenda kose nzakunywa kuko n'uzajya umara ibibazo. Bravo data bukwe. Ariko ko kimutajya mumenya kuko kibazo rega muraho neza. Ni wowe? Mukomere cyane. Muragufatira amahumbezi hano. Yewe akamubere. Zibya nimba byose mu Imana. Nakunye urabeza. Ariko umva ngwe. Tuje dusangira. Suko n'umukobwa wanjye simbe. Ndamukunda pe. Akira mukwanya dusangira sha. Nukuri pe. Bya dusangira nk'abantu. Mazima. Hariya mukobwa wanjye kundaresha. Uwera ndamukunda n'impamo y'Imana. Yewe reka mubwire. Nonangaha uwera nta muntu umuburanyaho. Nakubwiye n'umufata umujyane nta muntu uzamukwishyuza. Uravugisha ukuri? Mubane kuko nakazungu yambereye muka ntambwe nazasara bikomeye. Urakoze cyane pe. Ndagushimiye n'ukuri. Ariko amatama masa. Asabire nk'iki? Igisigate. Mujye mukurasha amabako. Icupa rimwe rwose mu Imana. Ndakugurira 2. 2.
Nukuri pe. Okay, nimba ari abiri n'inkweto ze ntazisiga. Ahubwo reka nze nyazana. Nabiri. Si hano. Mise numva ko ufite gahunda shaka. Muze n'ikindi. Nganjye ntuyane nyama nzinzu mfite ibibazo. Ikibazo n'ibintu by'ubusa. Kandi ubyumve ko mfite ibibazo. Ntabwo uzi ko nagurishije. Ndabizi. Nose ubone nkubaze. Muri miliyoni zingahe? Nakabaye kuba nicaye ndimo kunywa urwagwa. Ahubwo se ni gute uri kunywa urwagwa na miliyoni zose wagurishije ubu? Ndabyumva buraryoshye. Ni amafaranga yose. Amafaranga yose nagurishije. Miliyoni zingahe? Mama Eric. Yararyamiye. Yose musubura yararyamiye. Mbese yigeze isiha? Isiha nifata ikintu cyose igafata n'amafaranga akagenda kayasasira. Ubu neza ayaryamaho neza gutya. Mama w'Imana. Gutya munsi y'igitanda. None ndi musaba n'igihumbi ngo njye kunywa akabyera kakinyuma. Kandi nanone mfite ikindi kibazo. Aba bose nibo bazajya bagenda bavuga. Byanga byakunda. Ntabyo bazamenya. Surabiranya nayo mbwira imbere iri yino. Yigira urugamba rubi cyane. Nuko numvise ijwi ngahita mbani. None umva mubwira. Subize ko ninarongo igitono. No. Ibitonore mutongoro ni. No urongora neza. Ntabwo njya nihangika. Ariko na mama Fabrice nawe. Mama Fabrice yagize gutya. Nawe yaje. Arangije arambwira ngo ubu. Oh yes. Nawe ubu jya nkorara imbere we. Ubu nawe aratwita. Avuga ikibazo mfite ashobora kuba twita umukobwa nawe. Nkasekera. Ariko ibyo ngibyo byo nta kibazo mfite. Nawe ngo arashaka ku mafaranga. Kandi mama Eric amafaranga aryamye. Mbese ntabwo zisiha. Isiha yiba amafaranga ikayisasa. Ubu byanyobeye. Eko nuko data buja nukanze. Nose wabuze amafaranga gute kandi ari munsi y'igitanda? Yaryamye. None se aryamye utabyuka ntahaguruka ku buri ntavaho. Wazabyuka yafata ko ari munsi y'igitanda ko ntayajyana. Sacunge yabyutse ugende uyaterura uyajyana. Ahubwo wamugane. Uva nabasha nibwo bwa mbere. Nukuri. Undi utiye kazungu. Nibwo bwa mbere ngize umukwe uzubwaye. Nukuri gani. Amafaranga akora yanjye. Ni gute wa mugane ntagenda ngo genda uyafate. Nibyo uzagenda uyatware. Reba none ikindi kigerayo. Kiriya cyo none kibyo. Ye? Wowe ahubwo banzuziza. Amacupa yawe urayasanga humura. Wowe banzuziza nzisanga. Urazisanga aho itaburiya cya kijyageze. Wese ntago mubireba nimba ngo najwemo cyangwa naratewe muvunguro cyane Wese nimba bakubwira ubu nutume icupa ryagenda hakameneka nijoro kashi kumvuge sura nimba utarenya benshi mu byukuri kwanduze n'icyo ntabwo ndenda abantu wayicara utayicara gicaka mama inzoga nkwaye mugire terabona mama zirakuvamo Rako wewe nje nabizi neza ko yo namwiboniye hanga namubona uzukura hanga nawe yigeze mbona tukore nuko nazi nabwo ajwa nawe nigeze mbona
ndekurawe cyangwa tubiganire. Mu gihe natarabona mama sura tuzana izo nzoga zikurimo Uzamvamo zitambona wasenyere kandi ikindi nyoko ndabizi kwa. Urumva namwubona amaso. No ibindi uza ko mbaza. mbese abana bagiye That's for benefit rwo mu cyaro. ibyo ntabwo bindeba Inzoga yanjye. Nje ndiyene yakuru. Aha. Fabri Bionende. Sinakubwiye ko hari. ngira ngo urabizi neza sibyo urabizi bano bana amafaranga barayafite kandi natwe turayakeneye uranyumva kora ibishoboka byose mwana wa hari n'ikintu ngiye ushaka kujya muri runo rugo ducemo agasuzuguro Baba mwagasugusha. Ivo Abashobora nyoko n'indagiye. wakabanyije inzoga ko ndebera nk'ukuntu ureba Yeza ahubwo nasinze. nese kuki utinjiye mu nzu ukabudundara yahanga ibyo bigambo byanyu ntabwo bindeba ngiye nshaka mama Mushi ufite n'uducupa dutandatu nk'uyu hariya kwa nusu. uducupa Uducupa dutandatu namubwiye kuri buye mushyira imugoroba. umva rya manzindo ayo ngayo uzayishyurira dore igihe nahereye uzayishyurira Navoka ebyiri aho. yewe Nagwatirije byaki. igiki ibyo bigambo byanyu ntabwo bindeba ngiye nshaka mama ntakubeshye agushakire nyoko kuko namubonye no muri iyi karitsiye Indese. uyu muntu sinzi ukemura ko yabona imbaraga zo ukunde kuki utinjiye mu nzu Umva nose ninjye mu mwashize ngufu. Nyina yararahanga. Anga wagaze no aragaze. Ahubwo ari muri musarani. Agiye mu musarani uko byagenda ko. nawe nigeze mbona Nawe yazubona. nawe ko hari mwese mwanasinze umva njya manzindo bimwe inyuma y'umuryango Bazi basinze kwinjira mu nzu Warukora ko umva hakavuze. nk'uwagabanyije inzoga Nyamasa. Ngiye sasa none. Ngiye kubata ikintu bita amakofi hanga. wakubita ndetse ibyo bigambo byanyu ntabwo bindeba ngiye nshaka mama fata umwana ugende umushakire nyoko Ninde kandi nyina. uyu musinzi se yabaye gucyuruka yabona imbaraga zo kujya gushaka mama uyu muntu wasinze gutya ntabwo yabona imbaraga zo kujya gushaka mama Sinda ca hano wowe tugende ujye gushaka mama yewe nyoko amushakira hehe hano tujye gushaka mama ariko warwana we hafi hano tujye gushaka mama Fabrice urwanara hano tujye gushaka mama Fabrice. reka tugende kuri zeka kugenda nawe nawe utancika njye ca hano tujye gushaka Fabrice. mama ikindi nkeneye hano tujye gushaka tugenda mama ibintu byo We Fabrice. Ariko no. Amwaye n'umugore. Mama yali. ibi byose ntabwo biba bitembye manzindo Abuga nasinze. hano tujye gushaka Asinda mama mari. ntabwo bindeba tugende Mwese muri bure. Ngaraga. Nongeye mwari. Uyamfata ikira nk'umuntu w'umugabo. Sha. wabona umpaye tujye nk'umujura gushaka mama ibyo ntabwo bindeba uretse ko mananze kurwana nawe Unachungua nani? usiku mwanze Urimo uracunga nde? Nani huyu sasa? ni wa mwana wanjye regaciyeho mbona kurura umugore wandyama nzindutse Unasema kile kitoto chako. Petiko kikongo. Ule. Mwana wewe ni hatari. Ule. Hatari kabisa. Unajua na mimi siku moja nikapa. nguki Yaramfashe. wowe se mwapfaga iki Nikapa mimi nikampatia sambari. Nani naramwemere kumwijana? Tangu zamani. Enda unonoe mabiswi mabombo. uriya uramuzi uramutse muri mideni birangira umwishyuye Ule joking kabisa. Peti ule hatari kweli. Alafu dada wa mzuri kweli. ha mare nsubize muri bya bihe ntubinsubizeho Bihe gani sasa? Mimi nakupenda. nta mwanya njye mfite rwose Kitoto. Sikia sasa nakwambia. Unaona mimi nimerewa. Na mimi nitaka nizale mwana garçon mwe hivi. Nishakubyara mwana w'umuhungu. Jumi siwezi kuishi hapa mimi peke yangu. Ngenza kumwana mu nzu njye nyine se. none se niba ushaka kubyara njyewe birandeba Sasa tumuzane mimi na wewe. Tumubyara ni. ngo
Mimi nikizala mtoto na wewe. Tubyaranye umwana. Anaweza kuwa kingi. Njewe. Bogari maivi. Gahunda mfite. Nakupenda. Sikuwa shida bana. Mimi niko boss bana. Unajua dolari? Ngo waguze n'ibipanga wagize ute? Wacha mimi nikwambie. Sio nyumba hii ni nzu yangu. Umva. Hapa njoo kwangu. Ile nakodesha. Pale kwa vien jamaa. Ile nyumba yangu mimi wanakodesha mimi. Rangi jamaa tu ni jamaa kodesha. Sio ule mlima ule. Ule wangu ile ni kibanza kabambi. Nabara nanu bwana kabanza basi ugashiramo nakazo. Usibye nibyo ngibyo gifite amadolari. Mimi niko na dolari. Nikuonesha dolari. Nikuonesha madolari sha. Usifiki mimi nakudanganya. Injo $100. Angalia kama usigusisikia. $100. Sio hiyo tu. Na zingine madolari. Unaona? Kutoka Washington kwa Clinton. Leta hapa. Alafu sasa mimi nataka najua unapenda kuku. Sokoni nkoko hausikie harufu. Ntago namenyagaho uwo muhumuro urimo guturuka. Mimi njo mina karanga. Nyingaranzi nkoko ari. Twende basi kula tamugumo ya basi. N'agafiriti. Urarya kaguru usiona shida gani? Firiti tu. Twende basi kule dada. Twende. Ando shubwenge. Utagera no betse. Kware umugezi umva rusaro umva ababazwa nuko yabyaye abakobwa gusa ko ntashema bamuto. Uzi n'ibindi mu Nasubiza mwana. Mwebwe babiri mu nzu we na Mariwe. Mari wandongora umugore. Ariko nkuva. Ni mama Imana maze imizi narakubuza umuhungu wanjye no yirirwa nsereza hano hose. Ukumbi wibere kwa Mariwe. Mva nkwiyame ngiye ntago mba hano mfite iyomba. Yabahanya amazi ndetse yankoreye we. Ntabwo ibintu nabyumva. Fabu. Yawe. Amafaranga yanjye ndiyamaze ndetse. Ndiyamaze ndetse. Fabu. 500 byose nari ntabyo kwizina ry'Imana. Byose 500 nabikora. None ndiyamaze ndetse.